Allô chérie, ese ko noneho numva umpamagaye urimo uripfunisha, hagenze bitera? Wapfushije mama wawe? Wow. Ntise urantuka kuba mama wawe yapfuye kandi ari umurozi kwisha? Oya, kuba mama wawe yapfuye ari umurozi, ahubwo se ubwo ntiwahise umuzungura? Ubwo ahubwo ni uko uzanteguza nawe igihe uzapfira kugira ngo nzabone igihe cyo guserebura. Oya, kandi umurozi gupfa se hari ikibazo kirimo? Oya, ntabwo wambenga, ntabwo wambenga, kandi ibyo mvuze ari ukuri. Ahubwo tuze gusohokera he? Uzi ko kuva twakamenyana aribwo bwa mbere wangezaho inkuru nziza mwa? Oya. Nta kibazo, ntacyo bitwaye. Oya, kwiha ntabwo nahagera. N'umuzima ashobora nawe kuzuka nawe agakomeza akazi. Ahubwo ubabwire ntihagire urira, ku bose bishime banezerwe, kuko yari kuzabakindagura akabamara. Ye. Ahubwo ni ukuzakindura na korotida, kuko nacyo ndabona kimeze nabi. Erega mbona ari umuryango wose mwese mwafashe karande yo kuroga. Ubwo so bisigaranye kunkubye mwa? Aha uyu nguyu ntasigaye ari we murozi. Ayiwe, hanyuma rero uti bimeze bite? Uyu munsi ndanezerewe, ndanezerewe cyane. Kamanzi nikiza umwanzi, nikiza Umufilisitiya, kuko ndumva ameze nabi. Timumeze mute rero? Okay. Narabivuze ngo buri gihe uko uzajya umbona afite aka gakaramu n'uru rupapuro, ujye umenya ko ari show irenze, ujye umenya ko hari ibintu tuje gushyira ku murongo. Maze igihe nitegereza mbona abagabo n'abasore badefiriza bakiterana makiyaje, hanyuma barangiza bagapfumura n'amazuru bagashyiraho amaherena. Ndavuga ngo uyu muntu umeze uku nguku akwiye kujya mu nama z'abagabo. Nyamara abagore muri kubona abafana, namwe mwipfumuza amazuru muri abagabo n'abasore, namwe ntimwihebe, ni igihe gitoya amabere n'imihango ikaza. Sibyo rata? Ni igihe gitoya amabere n'imihango nabyo bikagira gute? Bikaza. Muhumure, muhumure, amabere n'imihango bigiye kuza. Abasore rero b'i Kigali maze igihe numva inkuru ngo basigaye banywa ibinini ngo kugira ngo babashe kugira ibyo bakora ngo igihe kirekire. Mwaretse kwiyahura mwanjije mwe. Inka data turashize none, si ngibyo, si ibyo tubabwira. Izi unywa inzoga kubera iki waziretse? Kakubayeho yampaye inka ruzandekwe turashize, ariko ibiri tureke ikiganiro. Umwuga wo gukina filime byaje gute? Byaje se? Hanyuma rero mwese Ariko abantu mwabyumvise. bari kubazana urabazana aho kugira ngo Niba ubaze mama wari ibintu umurozi bizima napfa, biryoshye, tuzanezerwa. bishobora ngo byaje bite, byaje nka Kandi korera. ndabizi benshi Amena mufite yawe banjye igiye. kubabarozi. Wowe se, wowe ugiye kureba neza, bakogoshe, wagira ngo uhetse ikibuno ku mutwe. Wowe ni umutwe hera. Andikamo aho muri comment. Hanyuma kandi subscribe na like, utibagiwe na share ndetse na comment. Sibyo rata? Ntimuzi ko mbakunda? Ibi bintu abantu mwikora byo kudakanda subscribe, bankandiye subscribe, murakoze cyane.